Noneho kera kabaye, wa mu minsi wafashe abagabo bose akabita inyana z'imbwa, noneho ngo ubu ngubu yamaze kubengukwa n'umusaza ukuze cyane, ushaje, ufite imyaka 53. Ndumiwe, ndumiwe. Ngo akaba yari afite undi mugore babana, ariko ngo akaba ashaka kwiyongeza Miss Jolly, akamugira umugore wa kabiri. Jolly mu kanya ararikoroje ku mbuga nkoranyambaga, umwe mu bagabo bakuze, bigaragara ko bakuze cyane, agapostinga Jolly, ndetse akongeraho n'amagambo avuga ngo "Warakoze kunkunda", nawe akamusubiza ati "Ibyacu biroki". Uyu mukobwa ngo ni Jolly, aka kanya wamaze kwitomborera uyu musaza ufite imyaka 53 wo muri Tanzania, ngo ukora ikijyanye no gucuruza intwaro. Abahungu n'abakobwa bo muri iyi myaka, mana we! Uyu mugabo ngo yabengutse Miss Jolly kubera ko ngo yari afite undi mugore, ariko ntibiragaragara yuko basabye gatanya. Ariko ngo ubwiza bwa Miss Jolly bwaramukubise, ubu yemeye kumugira undi mugore wa kabiri. Uyu mukobwa ngo ni Miss Jolly, ni umukobwa ukunze kwishongora cyane, ugaragaza yuko afite urufito rwinshi, nta n'umugabo wamwigondera. Yego ye. Ariko kera kabaye yiboneye Umutanzaniya ufite ku bifaranga. Uyu ni we ngo ugiye kumushobora, akava kuri ba bagabo bose yise inyana z'imbwa, akisangira umumiliyoneri, agakomeza kumwatsa. Nubwo inkuru zikomeje gucicikana hirya no hino mu banyonzi ba Nyabugogo, ziri kuvuga yuko ngo Miss Jolly yaba yavuze yuko account ye yari yahakinzwe kubera ko bandikiranye imitoma karahava. Bakora ibyabo. Hari uwo ntunze se? Hari uwo ntunze? Jolly yabonye yuko bishobora kuba byafatwa nk'igisaho, nk'umukobwa benshi bavugaga yuko yesipiraga benshi cyane, akaba yisangiye umusaza ukuze cyane w'igikwerere, abahaye urugero abakobwa bamwigiragaho, avuga yuko nabo bagomba gukurikira urufito aho uherereye hose, niyo haba ari umusaza ufite rubagimpande, ngo nta kibazo. Uyu Miss Jolly yabuze uko yifata, yabuze epfo na ruguru, bitewe n'uko uyu musaza ashaje cyane, yabuze icyo asobanurira Abanyarwanda, mbere y'uko benshi bari kumuhata ntibivuge bivuge. Miss Jolly nawe akagira ati "Icyo gihe bapostingaga ibyo bintu, account yanjye yari yahakinzwe", dore yuko bamwe bavuze ati "Miss Jolly ni umunyapolitike". Hoya hoya, ntibibaho, ntabwo yigeze ahakingwa na rimwe bibaho. Ibintu bikomeza kuba urucabana, abanyonzi ba Nyabugogo nabo bakomeza kumushinja urudaca, Miss Jolly nawe akomeza kubihakana, umukire nawe akomeza gusuka cyangwa gucuncumura imitoma y'akasamutwe. Tukibaza uburyo Miss Jolly yaba agiye gutaha urugo rurimo undi mugore, natwe bikaducanga, nk'umukobwa mwiza wari ubereye igihugu akaba agiye kugwa cyangwa kwikubita akaba umugore wa kabiri. Ni ibintu bisebeje cyane, nandetse ni n'ibintu utakifuriza umwana wawe cyangwa mushiki wawe cyangwa umukobwa wese muziranye, yuko yajya kuba umugore wa kabiri cyangwa uwa gatatu. Iyo Miss Jolly rero, bitewe no gukunda urufito bya danger, bitewe n'uko abandi bagabo bose yabononye cyangwa akabangiza akabita inyana z'imbwa, yabuze ahera. So guys, nk'uko bisanzwe, ni inkuru zikomeje gucicikana hirya no hino, twabyita mu banyonzi nk'uko abandi benshi basigaye babyita, zirimo ziracicikana, dore yuko zaciye ku binyamakuru bigiye bitandukanye, ibinyamakuru bikomeye cyane. Inkuru zikaba ziri kugaragaza uyu mushoramari w'umukire ufite icyo bita ifaranga n'irindi ry'ubusa, ufite imyaka 53, ufite imvi ahantu hose. Uyu niwe mugabo wa Miss Jolly, nubwo Miss Jolly ngo ari kubihakana akikoza hirya no hino, ariko niyo makuru ya nyayo ahari. Kandi Miss Jolly agomba kuza akicara agasobanurira Abanyarwanda kamwe ku kandi, akababwira ati "Ni uyu nguyu, ni uyu, bimeze gutya na gutya". Banyarwanda, Banyarwandakazi, wowe kora subscribe, hanyuma ibindi ubimbaze, niko nababwiye.